igitera kudeta muri Afrika ni ukugundira ku butegetsi no kwikanyiza ukanga kuvaho vuba bityo rero kudeta aho muri Gabo ari Bongo aragiye amateka yanditse ukurikiraho ninde ugiye gukurikiraho ninde muri Afrika ku mugabane wa Afrika bose bagundiriye ubutegetsi banga kuvaho ngo mpaka imbaraga za rubanda zizihagurukire abaturage muri Gabo ari Bongo barimo kumukubura aragiye kudeta speciali imukuyeho birumvikana kazi niwe ni umukuyeho satellite za runda zahashinze ibirindiro zari zirekerezo ziri maso amakuru atariho umukungugu byarangiye muri Gabo ari Bongo aragiye bityo rero Afrika narayibwiye narayihanuriye abanyabitugu bagundira bazakurwaho n'imbaraga ni hahani ho ruzingiye akazu k'ubutegetsi banga kuvamo bakakubaka bakagasakara bakagakomeza bakanga kuvaho bityo rero Ruda yaraje muri Afrika irababwira musigeho stop ukugundira ubutegetsi musigeho mushira agapira hasi abantu bose banyafrika bakozeho imitwe y'amano Ruda yarabihanuye mu Ruda mukuru umuhanuzi w'ukuri perezida nyaperezida nashizeho umukono wanjye ngo Afrika nzayitunganya nshireho leta zunze ubumwe za Afrika Rwanda rubumurwa mukuru wa Afrika Afrika oye u Rwanda oye.